Uri on the beat. Hello? Ariko chéri, ubwo wanindiye bimeze bite? Ibintu ntabwo ari sawa kutebuka nyine, ndabona uri kunyegera kandi mu rugo baranyenera. Sawa. Ngo bimeze nte? Ni sawa. Shye, Ndabona umeze neza. uri kurya iki muri iyi minsi? Cyane bikaze nyine. Usibye yuko abasaza baba batwitayeho. Ewa, ibintu ni fresh kabisa. Gusa nanjye Nanjye nari kukumva. cyane. Gusa nuko wari wanindiye. Amasaha niyo wahisemo ko duhurira. Cyane ko niho nabonye ari heza. Ahantu hatujyana ho kwicara si uri kubona ari fresh man. Ariko nagize kenshi mubwira ko iwacu nta tutishoboye. Kubera iki? Mbese nibo umusaza nta niba aba yaratuguriye tuzajya kwiba. Tuzashaka ukuntu tubigenza nta bikazi zose. Ubwo ubaye inyangamugayo wasiga utuguriye intebe. Turabyigaho nta bikazi byose. N'ubundi barabinteye, urimo uranca inyuma, urimo uranca inyuma koko. Kuba ryari mukunda. None se ubu kubera ryari? Iyo si ni umugore wawe, niwe wazanye wa kabiri, ni iki cyawe? Njye ndi uwa mbere. Oya, ntacyo mbwira, nshaka kumenya ni iki cyawe. Oya, ntacyo nshaka kumva, nshaka ko unsobanurira ni iki cyawe uyu mukobwa. Nyine urareba. Yego. Nyine. Uyu. Bana umwana aho ngaho twivugira Uyu ibyacu. nguyu. Nyine. Oya, mbwira vuba, mbwira vuba. Ese nyine nyine urabona uyu nguyu uno mukobwa nyine. Urimo satani. Ah, mbwira vuba wintinza, uno mukobwa iki? Reka mbwire. Nyine ni inshuti yanjye. Ni inshuti yawe muri uruhe rwego? Ah, ntabwo ndi inshuti ye, turakundana. Bana umwana aho ngaho Nturi kunca twivugira ibyacu. inyuma ujya kuntwarira umugabo, uyu ni umugabo wanjye, inshuti yanjye. Mwarasezeranye se? Okay, twarasezeranye, ni umugabo wanjye. Ni wowe Ikibigaragaza ni ukunca inyuma. ikihe? Kiri kubigaragaza amasezerano turafitanye n'abana, sibyo? Ah, ntabyo narinzi. Ntabyo wari. Mbega abahungu bo muri iyi minsi, ariko si ugura iseriyera. Ntabwo ari Ntabwo ahubwo nabyumva arayizeye se chéri. Reka mbwire. Ku mugabo. Ubwo se nabyo birimo? Mbwira ku mugabo, ni umugabo. Ntabwo Oya, nabyemera, uyu ni umugabo nabyemera wanjye. rwose. Ah, uyu ni uwanjye, ntabwo ari uwawe. Yigeze akubwira ko ari uwawe? Cyane cyane. Oya, niba yaranakubwiye arakubeshya, inshuti yanjye. Uyu ni umugabo wanjye. Ubwo se Ibi nawe ntabwo urabyemera? ubyemera, ntabwo ubyemera ko uri uwanjye. Mva mbwira, sibyo? Urabona Singabana nabakubwiye imana kandi n'agatipe k'amafuti kari kugira kari kwicisha abakobwa ese tumukobwa. Aba bana bararyoshye wakira icyo ntose nibyo ntabwo byabintu bose ibintu ni imari yose kano kajya mu kari kugotesha umutwe se. Cyane cyane. Bagize icyo bivugaho rero. Umuntu arifata akabatereta muri we. Ya, yarambeshyaga. Yarakubeshyaga? Cyane. Nyuma y'uko uvuye ku ishuri waramvugishije. None se aka kajyama k'amafuti. Asumba nyine mbabwira. Muri abagabo. Baby, ndashaka usobanurire wowe. Nabuze Utubwire amayinite na Uva ku fone. ishuri. Banza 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 banza. Wanza bugiye aho ngaho ibyawe birasubira. Boyfriend. Nyine mbabwira. Wasinze se? Nyine Muri aba ngaba umugore wawe ni uwo. mundekure. Ariko buriya akazi Reka twijyane abakobwa ni abakobwa, twijyane abakobwa, twijyane abakobwa. Ah, twijyane abakobwa. Chéri, baby, sorry, sorry. Wowe ntuzongere impamvu. Ntuzongere peti, ntuzongere. Ari wowe wakora iki?